Nana TV official nshuti bakunze ba Mama Mignone official amahoro y'Imana nabane namwe ngiye mpora mbifuriza amahoro y'Imana nshuti zanjye mpora mbifuriza kugubwa neza mpora mbifuriza kugira ngo mugire ibyishimo mugire umunezero n'ibindi byose mumeze neza se tumeze neza cyane Mama Nana Karamel reka ngusuhuze mu izina ry'abadukurikiye bose Bwana sifiwe sana meze neza amahoro y'Imana nabane namwe gira ibyishimo amen nawe gira amahoro yego ubundi ujye uhora wishimye mu buzima bwawe kandi iyo uhora n'ibyishimo ubihana abandi yego uko nuko cyane ko ntawe utanga icyo adafite nta muntu ujye utanga icyo adafite njya mvuga ngo kugira ngo utange urukundo nuko nawe kwanza uba wikunda iyo wikunda ubasha gukunda n'abandi iyo wikunda ubasha kubona yuko n'abandi bakeneye gukundwa ukavuga uti kubagirira neza kubaha amahoro ibyo ni ibintu by'ingenzi iyo ufite amahoro rero uyaha abandi cyane none kuki tujya tubona abantu babuza abandi amahoro nuko nawe baba bafite nabo none se shamana bakwishatsemo amahoro se bakabijya babasha abandi nje niba nabuza amahoro example ng'urugero tugiye kuryama turaryamanye ku gitanda kimwe mbuza ibitotsi nabuza ibitotsi no gusinzira byananiye ndakora ishoboka byose nawe ngukangure nkubuza amahoro twese turare turimo turare tuvuga kubera ko je nabuza ibitotsi ubwo rero bisobanura ngo nuwabuza amahoro ashaka kuyabuza abandi ako kantu ariko rero twebwe turagira ngo abantu bagira amahoro bagira amahoro kandi Yesu aravuze ngo amahoro nabe muri mwe nukuri abantu nibagira amahoro kera hari indirimbo nuko nayibagiwe ariko ni indirimbo imaze imyaka myinshi cyane ngo ntibategereje ibyo kwera no kwirabura ako kanya baraza reka sinakubwira bampambiriza riva batamaye n'impamba witangiriye hagati iravuga ngo mwe naragowe nawe urusimbuka rwamubonye we nta mukuru w'ikuzimu mbabajwe gusa no gukora akundanye n'umugabo wanjye tugatandukanwa n'urupfu barobye n'abavandimwe batagira impuhwe bantandukanyije n'urubyaro ndetse nibyo twahahanye kandi reka bibi nabibonye kare yangurira agakweto bose bakamigwa yangurira akagutiya nabwo bakajiginywa bitwaje ngo sinakowe murakoze cyane iyi ndirimbo hari abantu bayibuka ngo babitubwireho ndayibuka jewe cyane tubwire dusangize ariko iyi ndirimbo yaje ikurikirana n'indi ndaza kuyivuga nyuma manzi tubwire icyo wumvishijemo muri aka kantu n'ibiki byose ikintu numvise kuri iyi ndirimbo rero ibi bintu ubundi kera byabaga mu gihe abagore nta gaciro bari batarabona agaciro yego niyo mpamvu mu biganiro byinshi ntanga igihe cyose nshimira his excellence mbere umugore utarasezeranye yego agashaka mu rugo nashaka amaremo imyaka 10 urugo akagira ibyago umugabo agapfa cyangwa se umugabo akamuhinduka akamwirukana bamwirukananaga n'abana yabyaye bakamwirukana ntacyo bamuhaye nta kintu na kimwe akuye muri urwo rugo yego ni nacyo iyo ndirimbo isobanura ngo kandi reka bibe nabibonye kare yangurira agakweto bose bakamikwa yangurira akagutiya nabwo bakajigima akagutiya batakazi n'akajipo muri iyi minsi okay murakoze cyane Mama Nana nashaka kukwinjiriza muri iyi ndirimbo ariko mu by'ukuri abantu iyi ndirimbo ni true story nukuri kubera ko nari nkubwiye ngo ndashaka kukubwira ngo iyi ndirimbo yaje ikurikirana n'indirimbo baririmbye yitwa Semu mwana wa mama we tuzahora tukwibuka abantu bazi izo ndirimbo ni true story buriya impara zagiye ziririmba indirimbo z'ibintu biriho uyu mugabo Semu ndabinyuramo mu magambo makeya ni story y'ukuri nahawe ndetse n'umuntu wari inshuti ye yaratuye Nyamirambo hanyuma aza kwitaba Imana avuka Nyanza yitabye Imana nta minsi yaciyeho
nta n'amasaha yaciyeho bavuye gushyingura ako kanya nyirabukwe n'abashiki be bahita birukana umugore we bamutesha abana yabyaye n'abana baramubwiye batababanura basiga n'abacu ndetse nta n'agasafuriya bamuhaye ntago bigeze bategereza n'aya magambo yo kuva gushyingura sibyo bahita bamwirukana ibibazo bibazo nkuko iyo ndirimbo nimushake muzayisacinge none se ngewe mbabeshye muzayisacinge kubera ko ibintu tuba tuvuga biba ari by'ukuri hari igihe rero umugore ashaka mu muryango ukamubera igihanda kuva kinjiramo kugeza atandukanye n'umugabo we baba batandukanijwe n'impamvu runaka baba batandukanijwe n'urupfu uyu mubyeyi yaragize ibyago apfushije umugabo wiwe ariko baramukazi be ntibamworohera baramubwira bati n'agasafuriya gasigaye n'ak'umuhungu wacu n'aba bana basigaye n'abacu buri kimwe cyose uyu munsi ibi bintu hari ahandi hantu ukibibona kuko hari akantu waruvuze ngo iyo umuntu yabaga atarasezeranye n'uwasezeranye nta jambo yagiraga reka buriya n'iyi saha kandi hari aho bikiri ntacyo yavugaga ku bijyanye n'imitungo y'umugabo nubwo yabaga yarasezeranye ko nta kintu na kimwe yabaga yemerewe gukoraho mu rugo umugabo yageraga gutya agafata inka agashora akajya kugurisha nta jambo umugore avuze yamubazaho amafaranga yashyize ati ntabwo bikureba n'imitungo yanjye yego n'imitungo yanjye ntabwo bikureba akagera cyangwa akajya kumva noneho agiye no guhinga wumva ikintu cyababazaga umugore akegura isuka akajya guhinga yagera mu murima umuntu akaza ati mvira mu murima yego ngo se nkuvire mu murima gute ko ari uwacu ati mugabo we twarawuguze yego ugakubita isuka ku rutugu wagira ngo urabaza umugabo ati se wa murima ko nagezeyo kanaka akambwira ngo warawugurishije ati nawugurishije kandi ntukambaza ubusa yego yajya kumubaza byinshi ishi n'imigera akaba arabibonye no kwahukana birimo yego bivuga ngo umugore wa kera nta jambo yari afite yego bigatuma noneho n'ababara mu kazi na nyoko bukwe baguca amazi bagusuzugura uyu munsi se hari ahantu ujya ukunda kubibona ugasanga wenda turi mu mujyi nta nubwo turi buhisha abantu baba badukurikiye turi mu mujyi wa Kigali ariko mu byaro cyane cyane iyo abara mu kazi baturanye usanga inshuro nyinshi bakunda kugirana ibibazo ahangaha mu mujyi ho hari ubwo ujya ubibona cyangwa se hirya y'umujyi ibi bintu byo kuba abara mu kazi cyangwa ba nyirabukwe bivanga mu buzima bw'urugo hari ukuntu ujya ubibona ahantu mu mujyi bikunze kubaho ubundi navuga ngo ntibibaho kubera yuko nyoko bukwe waramusize mu cyaro iriya ariko aho bikunze kubaho nyoko bukwe umukecuru abwira umukobwa atumva umuhungu wanjye yarakize ihute genda ujyeyo ujya kubayo genda ujye kuba kandi uriya mugore ntazakuzengereza ntazagutesha umutwe uriya ni musaza wawe kandi ni mu rugo rwa musaza wawe akaza ari kuri misiyo ya nyirabukwe yego agatangira agatesha umutwe umugore umugore yamubwira ati se wateguye n'ameza wateguye se urugo rwawe utegurira yego ukumva aramubwira ati ese basi wateguriye musaza wawe imyenda yo kwambara wateguye we nturi umugore we yego ese basi wateguye ameza ryese naje kuruhira hano mbese ugasanga ni ikigeragezo gusa umva ibi bintu bihise binyibutsa umuntu wigeze gucumbikira mwene wabo w'umugabo amucumbikiye w'umukobwa buriya abakobwa hari igihe bajya batesha umutwe kandi uru rugo rwari rubanye neza umugabo yari yibaniye neza n'umugore n'abana babanye neza ariko wa mukobwa baje gucumbikira muri urwo rugo akaba uwa mbere mu guteranya umukozi wo muri urwo rugo na nyirabuja akayamubwira ati rero buriya umugabo buriya ni umwana mwiza atari kuriya mugore ibyo yakubwira byose atujya umenya wabyumvishije hari ikiganiro nigeze gukora ndavuga ngo nimujya muzana bene wanyu mu ngo mujye mumenya ahantu bagomba kugarukira yego kubera yuko usanga ingo nyinshi hari igihe no muri uku gusenyuka kw'ingo usanga hari abantu babigiramo uruhare bo ku ruhande iyo atari abantu babasha kwinjira urugo rwanyu hari igihe amafamiye ariyo abikora cyane rero hari ikindi kintu nabonye ukabona umugabo niba yitabye Imana ugasanga imiryango iramuhagurukiye umugore usibye no kuvuga ngo mu cyaro no muri uyu mujyi ibyo bintu ntibihari birahari cyane birahari rwose kuko njyewe nzi imaze kubona abagore bageze muri bangahe bahangayikishijwe n'imiryango nyuma y'uko bagira ibyago byo gupfusha abatwari babo ariko icyo nibaza maminyo cyo nshaka kukubaza aho ngaho ubundi uwo mugore ntaba yarasezeranye muri urwo rugo
Rega kuba yarasezeranye ntibikuraho imyumvire. Iyo myumvire se leta y'ubumwe ntihari ngo dukiranure. Ariko uziko buretse manze nkubwire, uziko hari umuntu kwinjira mu manza bigora. Kuko gusezerana uyu muntu aba bantu n'ubundi ntago baba bashaka kubiha agaciro ko wasezeranye. Gusa kuza bakagutesha umutwe bakagusaza kandi n'ubundi usanzwe uri mu kibazo. Hanyuma amagambo mabi abantu bahindukira bakaza kubwira wa muntu. Birakaze. Kuko nibyo bihari gusa. Ngiye impamvu mba nkubwira nk'ibi bintu mba ngira ngo ugira abantu ugira inama. Kuko hari abantu abadamu bageze nko muri 3 duherutse kuganira bitari kera ndetse ni muri iki cyumweru gishize bari kumbwira ukuntu imiryango yabahagurukiye bamaze kugira ibyago byo gupfusha abatwari babo. Mwabagabo mwebwe mudukurikiye ibi bintu murabishyigikira ku munsi mwavuye mu buzima abadamu banyu bazajya basigara mu mahane no mu manzaganya. Ibi bintu urabitekerezaho iki? Tanga inama uzitange cyane cyane ahantu nshaka kugira ngo tugire abantu inama muzitange no ku bagabo. Uzi inama ntanga. Yego. Ibihugu byo hanze byaturushije gutera imbere. Yego. Umugabo afatirage. Ibihugu byo hanze umugabo afatirage agafatika yakandika agahamagara umwavoka we. Yego. Bakicaraho bakandika. Ahubwo ati umunsi nzaba ntakiriho. Urugero mfite amazi 3. Mfite isamba hanaha. Dufite imodoka, dufite amafaranga kuri konti, akagabanya umuryango w'imitungo. Urumva uretse ko buriya hari kindi ingiye cyo nshaka usibye kuvuga ngo kugabanya imiryango imitungo. Aba bantu baje n'ubundi ntago bagomba kugabana mu mazu ye. Nyirabukwe ntari bugabanemo, baramukazi be ntibari bugabanemo. Ndashaka kugira ngo ikintu utari kumva ni iki ngiki. Ngenda ndavuga aba bantu bo ku ruhande. Kuko n'ubundi abana be n'umugore we barahari. Abantu bo ku ruhande n'ikintu bakwiye kumenya agomba kwanza kumenya amategeko. Icyateganya. Niba umuhungu wawe yashatse. Yego. Yashatse afite urugo afite umugore n'abana. Banza wowe wa mubyeyi we mushiki w'umuhungu baso wanyu n'abandi bamenye ko nta ruhare bafite ku mitungo yawe. Kuko wamaze kugira umuryango. Kuko amategeko y'izungura avuga ko niba wa mugabo upfuye uzungurwa n'umugore wawe. Yego. Mwaba mufitanye abana mwaba mutabafitanye uzungurwa n'umugore wawe. Yego. Umugore yaba apfuye bya bintu bikaba iby'abana banyu. Yego. Ariko nanone ikindi wirengagije namaze kubona iyo bamaze kubona bigenze gutyo bakora ibishoboka byose b'abana bakabamenesha cyangwa bakabakorera ibintu bibi kubwira mitungo bayibakuramo byanga bikora. Cyane rwose kuko hari n'umudamu uherutse kwitaba Imana yitabye Imana asiga abana be umugabo we yari yarapfuye mbere noneho nyuma yaho nawe aza kwitaba Imana. Yitabye Imana abana bagiye hari igihe ufata umuntu ukamera nkaho umwishe mu bwonko ku munsi wa mbere. Uyu mwana nta jambo afite ari buvuge hejuru y'intumbi ya nyina. Nyina arapfuye mu mbabarire kuba nkoresheje iyo mvugo umurambo wa nyina uracyari hariya batangiye kuvuga ngo rero mugiye kuza mbajyane mu cyaro. Hanyuma izi nzu nge nzikodesha umwaka wose. Mama Minyo. Niba hari abana bambabaje abo bana bari barimo. Nkubwire tutagiye kure. Ngewe tuvugana wicaye aha. Sininya kubivuga kuri kamera umuryango wa data wambere umuryango mubi. Imitungo ya data barayitwaye ngize ngo ndavuga bibi bibazo bibi intambara hari asi wanyu uzajya hose yashatse ibintu barayitwara yose barajyana tubura n'akantu na kamwe. Imana yo kabyara itabura uko ibigenza ku buryo Imana ageze ubwo itubwira ati mwiburane iyo mitungo ko nujya kwiburana uzayigwamo. Yego. Ubu ndaho nta cya data nzi iyo cyerekera. None se buretse manze nkubaze Devo. Papa wawe yapfuye muri jenoside ibyo bintu ndabizi. Kuki bene wabo bumvishije ko weho nk'umwana yabyaye utagira uruhare mu ni ya myumvire yuko ko story zanjye nazikubwiye. Yego ndabizi. Ya myumvire yuko je navutse ku wundi mugore utarasezeranye. Nuguvuga ngo umugore wasezeranye na data yarapfuye apfana n'abana be bose nta numwe warokotse. Yego. Hanyuma ngenda sigara. Ariko sigara ndi wo ku wundi mugore. Yego. Kera uko babyitaga bavugaga ikinyendaro. Gize ngo ndavuga iby'imitungo baticeceka wowe ntaho tukuzi.
kandi imbere bari bakuzi n'ubundi n'amakuru baba bayafite ariko kubera iki nk'uyu mwana atagira agaciro kuri icyo kintu noneho rero ahubwo ngiye inama mbona natanga n'ubuyobozi bwaba buri kutwumva bakwiye kuvuganira aba bana cyangwa se uyu mugore urimo ukorerwa ihohoterwa ko niba umugabo apfuye ubuyobozi bwite bwa leta burabizi ko uriya mugore yari uwa Eric n'urugero burabizi ko yari uwa Eric basezanye byemewe n'amategeko imitungo ya Eric irazwi leta nibishyiremo imbaraga ishyigikire wa mugore imuhesha ibintu by'umugabo we noneho ikintu mbona umugore niba ahita arwara ihungabana akarwara ihahamuka agatoromoka akirukanka bakabirya yagiye nicyo kinshanga dufite ubuyobozi bwa leta kandi buturere hariho n'abantu bafatirana umuntu kuri uwo munsi w'ibyago urumva n'umuntu bataranamusohora bagatangira kukubwira ya magambo mabi n'ubundi weho uruwahandi n'ubundi umwana wacu arapfuye birarangiye ntaho tugihuriye nawe isoho kugende naho bagufatirana no gahita uvuga uti n'ubundi na nyiri ibintu kandi uracyari mu gahinda na nyiri ibintu yapfuye ugasanga n'udukombe n'udusahane twose barikoreye barajyanye noneho igihe ukigendera cyagiye uri gushyira ubwenge ku gihe ngo utekereze neza uko uzagaruka gukiza ibintu ugasanga na kimwe kigisigaye kubera ko barabisahura ntaho uri bubarize uti singiye kugahitamo guceceka yego ariko ni ukuri ni ihohotera rikomeye baba bakoreye umuntu ahubwo se bataguhagaze ejo ati ni wowe umwishe bataguhagaze ejo ngo uramwishe none urimo uraburana amasambu none watekereza ku buryo wakundagamo umugabo wawe ukavuga uti ejo n'ubundi arimo aravuga ko ari igihe umwishe reka nigendere na nyirabyo yapfuye ukagenda ukabaho nabi kandi ufite aho wakagombye kugira gute kujya kubariza ngo ugaruze ibintu byawe yego iki kiganiro rero tugikoze kubw'impamvu runaka hari n'abantu nyine numvishije mu cyumweru gishize niyo mpamvu nari nkubwiye ibyo bintu mpita nibuka yuko hari n'ikindi gihe byaciyeho ndetse n'iyi ndirimbo iratambuka nubwo ntigeze nyisacinga ngo nyumve neza ariko wayinyibukije ngo bampambiriza riva batamaye n'impamba ntibategereje ibyo kwera no kwirabura ako kanya baraza reka sinakubwira bampambiriza riva batamaye n'impamba haraharirimba ngo ubwo mbanza muri gacaca we rubura gica nakambira inkiko nyinshi bibi by'ubusa baranga babinumburamo mbega ishyano Yesu kubera ko atasezeranye muri rwa rugo ariko njye ntekereza ko hari kera atari uyu munsi icyo nkundira leta yacu iyo umaze imyaka irenze 10 mu rugo niyo waba utarasezeranye ya myaka niguha isezerano yego ariko hari kandi wibagiwe buriya nibe n'uwo wapfuye none se nta bagabo uzi babana n'abagore bambare bantega amatwi aba bagabo b'inyamaswa mbare kubivuga gutyo yego babana n'abagore akaba afite konti 3 yego akaba afite konti abanaho n'umugabo we n'umugore we ashyiraho udufaranga duke yego akaba afite konti ye bwite hariya kwe akaba afiteho n'iyindi ashyizeho nyina n'umuryango we yego urumva bacyumva abantu bagize ubucakura bwinshi we akaba afite amazu ya mazu yose afite akaba nta n'imwe imwanditseho kandi yose araye uwo mugabo we wamuvugaho iki shareka nkubwire rero kandi afite umugore arongora buri munsi afite umugore umutekera umumesera bogisa umumesera amasogisi ariko nta burenganzira na bukeya afite ku mutungo yamubwira ati se sheri imitungo bimeze gute ati nta mutungo ngira n'iby'umuryango uwo wamubwira iki shareka mbabwire rero tureka tubatera amatsiko ikiganiro tuzagikomeza ubutaha kabisa kuko njyewe mise ncanganyikiro umugabo ugira konti 3 iriho bashiki be iriho urumva atari inyamaswa uwo mugabo urumva konti zitandukanye akoreraho ibintu bitandukanye ubwo afite na konti iriho inshoreke cyane urumva ibintu birakaze ariko turashaka ibyishimo n'amahoro turashaka umunezero mu ngo z'abantu mw'abantu mwakwishakiye amahoro kuyo ushaka amahoro nawe uyatanga nugira konti 3 ni ukuri kw'Imana nta mahoro bufite muri wowe
nta mahoro uba ufite muri wowe Imana ijya ikorohereza. Ahasigaye rero abagore mama minyoni yego bafite ibikomere babuze ubomora. Abagore barakomeretse, yego hari n'abagabo bakomereka, ariko hari abagore bakomeretse bafite agahinda gakabije, bafite Apostle Rosine ajya aba hafi abaganize kuko hari ikintu ngiye kuvuga. Uyu munsi dufite abagore babanye n'intimba batari kubasha gusohora, bafite abagabo b'abakire ariko basonzeye mu ngo. Dufite abagore bafite abana batari kwishyurirwa amashuri kandi bafite base b'abakire. Dufite abagore babanye n'intimba bari kwirukankana n'abana ku mugongo, batari bubabonera imyenda yo kwambara, batari bubabonera ibyo kurya, batari bubabonere buri kimwe cyose. Uyu mugabo atwaye imodoka muri uyu mujyi wa Kigali agenda atanga rifuti kuri buri umwe wese, atanga amahoro ahandi, kandi w'amahoro yarabuze, asize abana 4, asize abana 5, asize abana 3 bari kwicwa n'inzara, batari kwiga neza, abana babanye n'agahinda na mama wabo afite ako gahinda. Imana yomora imitima y'abagore, Imana yomora imitima y'abana babayeho muri ubwo buryo. Nshuti zacu rero, ibiganiro byacu twavuga ngo nakagaruka, ariko sinabura ubutabwira Mama Nana ngo natange nimero ziwe, ndetse mujye no kuri channel yiwe mukore subscribe, mu following bantu bo kwa Mama Mignone Official, mugende mujye kwa Mama Nana mukurikira ibiganiro ashyiraho. Ni ibiganiro byiza kandi by'ingirakamaro. Imana ibahe umugisha. Amen. Tanga nimero zawe. Mama Nana Official nimero 0788 25 666 54. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amen, amen.